Yes, mbahaye ikaze mwese mwamaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ariyo Ibanga TV. Mbaha ikaze mbifuriza kugubwa neza ndetse no gukomeza kugira impagarike n'ubugingo. Wifuza rero kuzajya uhurubana natwe, icyo usabwa ni gukanda subscribe n'ubundi ugakana no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo uje ubasha kubana natwe mu bambere ndetse n'ibiganiro tugenda tubategurira bibagireho mu bambere. Hanyuma rero uyu munsi nkuko twabibabwiye ko tuzajya tubagezaho ama top 10 show cyangwa se ibintu 10 biba bikunzwe kurusha ibindi cyangwa se abantu 10 baba bakunzwe kurusha abandi bitewe na industry barimo. Uyu ni wo mwanya rero kugira ngo tubagezeho top 10 show cyangwa se tubagezeho urutonde rw'abanyarwenya. Ko ni ukuvuga ngo ni baba ndi mukunda mu mafilme atandukanye cyangwa se abo mukunze kwita aba comedie abanyarwenya muri rusange. Ni ukuvuga ngo rero twashingiye ku buryo abanyarwenya batandukanye bagenda babasusurutsa ku rubuga rwa YouTube bitewe n'ama video bagenda bashyiraho cyane cyane binyuze mu masketch, mu comedy, mu mafilme. Twa tugiye kubagezaho urutonde rw'abanyarwenya 10 bakunzwe hano ku rubuga rwa YouTube kurusha abandi. Nkuko mubizi rero muri no top 10 show tugenda duhera ku mwanya wa 10 tumanura mpaka tugeze ku wa mbere. Ese urakeka uza ku mwanya wa 10 mu banyarwenya bakunzwe cyane ku rubuga rwa YouTube arinde cyangwa se urakeka uza ku mwanya wa mbere arinde? Bishyire muri comment hanyuma wibuke no gukanda subscribe hanyuma mureke dutangirane. Mu banyarwenya rero bakunzwe cyane babagabo hano kuri YouTube uwa mbere sindi mubabwire mudakoze subscribe ariko nubundi ntagariwe ndi buhereho kubera ko duhera kuri kuwa 10 paka wa 9 wa 8 wa 7 kugeza tubonye uwa mbere bitewe n'urutonde ukuntu barwifashe. Uri ku mwanya wa 10 rero mu banyarwenya bakunzwe cyane kuri YouTube yaba mu biganiro akora yaba mu mafilima kinamo nta wundi uyu ninde ni Kanyombya. Kanyombya numu legend, first of all numu legend ukunzwe n'abantu batari bakeya aho Kanyombya yagiye akina mu mafilime menshi yakunzwe na benshi, amafilima agiye atandukanye yaba mu yakunzwe guhera kera ndetse na yubu, ndetse Kanyombya akaba hari igihe cyageze amarigi adakunda gusohora amafilime adakina mu mafilime cyane ahubwo atangira kwigira mu biganiro ariko nabyo wabonaga ko ari ibiganiro bikomeza kugenda bimenyekana biba ikimenya bose dore ko hari amagambo yagiye akoresha mu biganiro bye yanagiye aba amenyekana cyane ku rwego mpuzamahanga dore ko hari n'amagambo yagiye avuga ya postingwe cyangwa se abastari bakomeye mu isi bagiye bafata ayo magambo yavuzwe na Kanyombya bakagenda nabo bayashyira ku mbuga zabo harimo nka Will Smith ya postinze Kanyombya ngira ngo mwarabibonye, Wiz Khalifa nawe byabaye uko, Yemi Alade wo muri Nigeria nawe byabaye uko. Ni benshi na n'ubu baracyayakoresha abastari benshi bagiye batandukanye ibintu byagiye bivugwa na Kanyombya. Kanyombya rero yagiye akina mu mafilime menshi nkuko nabibabwiye ariko nanone kuri ubu akaba ari n'amafilime ari gukinamo ndetse ari na filime nshyashya ari gukinamo bita Shwadir ihuriwemo na n'uwo mukunda kwita Papa Sava. Uyu nawe akaba n'ubundi ari muri uru rutonde turaza kureba umwanya ariho, harimo n'uwo bita Nsabi muri iyi filime ndetse n'abamenya n'ubundi aba bose baraza kugaruka muri uru rutonde. Urumva ko rero Kanyombya nawe yagiye akora ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'amafilime menshi yarayakinnye tutarondora hano ngo tuyavemo kubera ko bwakira bugacya yakinnye amafilime menshi pe. Gusa filime yamenyekanishije cyane cyane uyu mugabo ni filime bita harimo Zirara Zishya, hari n'indi bakinaga murayibuka ari kumwe n'abanyagahene avuga ati cyo ni igitunuro warayi rwanyonga. Izo zose mwagiye muzibona. Urumva rero Kanyombya ni umuntu ufite ibigwi, niyo mpamvu na namutinzeho
rero akaba ari ku mwanya wa 10 mubanyarwenya bo kuri YouTube basusurutsa abantu bakishima cyane. Uri ku mwanya wa 9 nawe ntago yoroshye. Yenda guhuza ibigwi n'uyu kanyombya ariko we afite platform nini. Uyu nta wundi rero uza ku mwanya wa 9 ku banyarwenya bakunzwe cyane ku rubuga rwa YouTube ni Nitegeka Gracian aka Papa Sava. Wamwita Papa Sava, wamwita Seburikoko, wamwita ni menshi mwaramuzi. Uyu nawe rero akaba afite ibigwi bitandukanye, ibigwi byinshi cyane, akaba afite ibintu yakoze cyane muri sinema nyarwanda na nuba gikora. Uyu nawe rero akaba akunzwe ku rwego rutangaje, ku rwego rwo hejuru, kubera ko ama video ye yose akora ubusanga agamije kwigisha abantu ndetse no kubashimisha. Uyu rero ni Nitegeka Gracian cyangwa se Papa Sava, akaba afite na YouTube channel yacishaho ama filme ya Papa Sava, ubona ko ari amafilme akurikirwa na benshi. Uyu rero akaba ari ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 8 twihuse haraza undi mugabo na utoroshye muri sinema nyarwanda, ariko nanone akaba yarakunzwe na benshi bitewe nuko ibyo akora habarimo urwenya rwinshi abantu baba bashaka kumubona. Nta wundi rero uyu bamwita bamenya akabaje ku mwanya wa 8 w'abanyarwenya bakunzwe cyane ku rubuga rwa YouTube. Twagiye bamenya nawe muramuzi ibigwi afite ni byinshi, hari filime akora n'ubundi bita bamenya, murabona ko bamenya rwose filime akora zamuhiriye ndetse yamaze kuba boss bamenya muramuzi cyane. Twihuse rero ku mwanya wa 7 harazo bita Patino muramuzi mu makomedi agiye atandukanye, aho Patino nawe ari umukinnyi w'umuhanga ndetse ibakaba yarabitangiye kera, impano ye ikaba yarazamukiye cyane cyane kuri YouTube channel bita Afrimax, aho yakinanaga na Banyakiso n'abandi. Uyu Patino nawe rero akaba yaraje no gushinga YouTube channel ye, ubona ko anyuzaho n'ubundi za filime ndetse n'amakomedi agikunzwe na benshi. Patino ni ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 6 rero haraza uwo bita Afande Regis nawe muramuzi cyane, aho yaje kuri style ya comedy. Yaje kuri style ya comedy ariko nanone aza mu buryo bwihariye, aho yakinaga ari umufande nkuko nyine iryo zina bita Afande Regis cyangwa Captain Regis. Uyu nawe rero impano ye ikaba yaratangiye ku boostinga cyane cyangwa kumenyekana cyane ubwo yakinanaga na Banyakiso n'ubundi n'abandi batandukanye, ariko nanone ama comedie cyangwa se ama sketch ye aca kuri Afrimax TV. Aho ndetse uyu Captain Regis afite ama comedie yarebwe cyane ari kuri Afrimax TV, yarebwe n'amamiliyoni y'abantu. Afiteho ama comedie yarebwe n'abantu benshi basaga miliyoni nyinshi cyane, ngira ngo si buri mu comedie cyangwa buri mukinnyi wa filime mu Rwanda ufite video zagiye zirebwa n'amamiliyoni, kuko yugiye ku rubuga rwa cyangwa se kuri YouTube channel ya Afrimax usanga hariho video za Afande Regis zarebwe n'abasaga miliyoni 22, indi ikaba yarebwe na miliyoni 10. Urumva ko aba bantu ari benshi cyane. Twihuse cyane rero ku mwanya wa 4 turasanga Mitsutsu, nawe ibyo yakoze murabizi ni byinshi cyane, si twabirondura ngo tubivemo, akaba nawe ari umukinnyi mwiza cyane. Ku mwanya wa 3 harazo bita Nsabi nawe yakoze ibintu byinshi, aza muri style itari imenyerewe, none avuga ururimi rw'igikiga, abantu barabimukundirana n'ubu Nsabi aracyatrendinga. Twihuse cyane turaza ku mwanya wa 2 turasanga bita Nyakso akaba ariwe uri ku mwanya wa 2 w'abastari mu Rwanda bakina comedy bakunzwe cyane b'abanyarwenya. Ku mwanya wa 1 rero, ku mwanya wa 1 ushobora kwibaza ete se noneho hariho nde uyu mugabo cyangwa se uyu musaza, nk'uko benshi bazi ko ari umusaza bitewe n'imikinire n'imyambarire ye, abenshi muramukunda pe. Ni nawe muntu navuga uri gukundwa cyane, uharawe
uri kurebwa cyane aho usanga akina no mu filime menshi mu makomedi menshi ku macano menshi agiye atandukanye uyu nta wundi bamwita Bijiyobija Geregware uyu Bijiyobija yazanye na Nsabi yazamukanye na Nsabi ariko aho bigeze urabona ko uyu Bijiyobija ari kugenda asiga Nsabi cyangwa mwanikira kubera ko Bijiyobija ubu ni ugezweho ugiye kuma ugiye nko kuri YouTube kandi ko Bijiyobija usanga yarakiniye ku macana agiye atandukanye kandi ugasanga buri video yagiye akinamo zagiye zigira impact nini kubazirebye aho usanga rwose views ze ziba ziri hejuru cyane ndetse aho usanga no mu ngo rwose babaramufatishije bagenda bamureba ugasanga rero niwe uri kuyobora cyane cyane ushaka kwibaza se kubera icyo abaye wa mbere kandi abari aba papa sava babamenya bande baragiye bakora ibintu bitangaje kandi biremereye uri ku mwanya wa gatanu twabonye ko ari Clapton Kibonke nshobora kuba nari namusimbutse mu mbabarire ariko mu byukuri Bijiyobija we n'ibindi bindi iyi rero abari top 10 show tugenda tubagezaho ibintu 10 biba bikunzwe cyane kurusha ibindi abandi 10 baba bakunzwe kurusha abandi wifuza kuzajya uhurubana natwe ndetse ufite urutonde nawe rukuri mu mutwe wumva twazagukoreraho wabyandika muri comment kugira ngo abari byo tuzajya duheraho kugira ngo tujye duhora duharanira kubagezaho ibyiza gusa ndabashimira rero mwebwe twabanye muri no top 10 show y'uyu munsi nshimira nawe wamaze gukora subscribe kugira ngo ubashe kubana natwe nshimira nawe uhora utwereka ko tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu mwese ndabashimiye reka tuzahure mu kigano cy'ubutaha ciao ciao.